iki? Usanga ikintu cy'igisore kimaze imyaka 12 kiba muri ghetto cyitekera. Igisore cyatetse ubugari kikisongera ubugari, uzi ishyano? Niba hari ibintu biteye isesemi binuka, wumvize kubona igisore kiri koza ibyombo cyaririyeho, umusore akitekera, koza ibyombo, akikoropera, akisasira, akiza kubona igisore kiri muri ghetto yacu kiri gukoropa ghetto yacu. Mamashi DJ arihe? Shiramo ingoma DJ, DJ shiramo ingoma, tangoma numva mukoma amashi, nimumpa amashi, nimumpa. Mama, dore wa musore nakubwiraga, nari muzanye ngo akumenye nawe umumenye. Nuko ni byiza, twishimiye kumumenya. Amakuru yanyu? Ni meza, mbese namwe mwari muri aho? Turi aho, ni ibisanzwe. Nararanye n'indaya ebyiri zanyibye na telefone. Sha, waje nyuma niwe wari uryoshye, yari afite amatayi shahu, namugeze mu matako, ndavuga ati kabisa na telefone nahise nyimuha. Umukobwa arakubwiye ngo ngewe nudatera ivi ntituzabana. Aho ngaho ako kantu kumvikane, ntabwo twasezerana utaranterera ivi. Ndabwira abasore batuye isi hirya no hino, umukobwa ashatse kukwigiraho ikigirwamana karashika. Impamvu zo kutambara agapfukamunwa, aho nasomye muri Ezekiyeli 24, nsanga Uwiteka yaravuze ngo ntitugapfuke umunwa n'iyo twakurwaho ibyo twakundaga. Rege nararebye ntubwo Imana yavuze n'umuntu akaba avuze, ntibubahe Imana kuruta umuntu. Ariko wa mukobwa usa n'amakara niyo usanga yatumye wanamusuhuza akakureba nabi, akakureba uko ashaka. Ariko uzareba umukobwa mwiza ufite taille, w'inzobe gake, ufite taille iri correct, yimwe dada, waramutse, thank you, waramutse neza. Abataragura inzoga nimusohoke tunywe, curanga Kenya i Kigali bariyo. Urupfu nawo rutari no mu mbata bataruriyo. Muka murenzi, imico myiza, imico myiza. Ajya kumva umukobwa aravuze ngo ntago uzi amateke, ngo ntago nzi imyungu, ngo ntabwo nzi kubitandukanya. Ntago uzi kubitandukanya ku ifu yizi kutayitiranya n'ingona? Papa wawe ni umurobyi? Mungu akikupa 1000 dolari, Imana iguhaye $1000, manake anakwambia unibebe 100 dolari kukanisa. Ni ukuvuga ngo ibikubwiye ngo $100 uzinjaniye ku ishengero. Na hii 900 njo yako. Iyo 900 niyo gwawe. Arawe. Igishushanyo kiri mu ibendera ry'u Rwanda ni iki? Ni ingagi. Kubera iki? Kubera ko ingagi arizo zigize zikikiza u Rwanda. Hari abantu bigize rero nk'uko umengo bari allergique ku mafaranga, wikundana n'umusipa afite amafaranga, ewana baba bakora iko. Franchement je navyiyumviriye nsanga abantu batunze nibo abantu bakeneye urukundo cyane, ko baba barushe. Abakene mukeneye urukundo rwa hehe? Abantu b'abakene muri selfish, muri selfish, ni mushaka ko dukunda abantu batunze. Wewe. Ngiye kubigisha uko basomana. Icya mbere, kugira ngo usomane ugomba kuba ufite iminwa. Icya kabiri, kugira ngo usomane ugomba kumera nk'inzanga, ukagira ngo iburyo, ibumoso, iburyo, ibumoso. Gusomana si uguhangana. Hari abantu bahubuka ugasanga bakwitanya amenyo byoroshye. Ikindi kandi, gusomana si ukuvugiriza. Wowe urifata ukagira iminwa ngo urabona wasomana gute? Wewe. Kunkoraho nkanda. Njyewe ngukoraho nkanjye. Wowe nde? Njyewe wagupfiriye. Ahangaha ni mu irimbi ku buryo uvuga ngo warampfiriye. Ariko uko unyishe biruta kujya mu irimbi. Hari akantu nshaka kugusaba. Agaki? Ndashaka kugusaba umutima wawe. Umutima se ngende busheri umukanya uraza unsaba umwijima n'impyiko. Basi mpa akanumero ka telefone. Jya kuri MTN bayiguhe niba bayifite na Tigo ndayifite. Sister, ko numvishe ko nta mugabo ufite, nanjye nta mugore ngira, wambabare ukampa urukundo. Wewe komeza umpe umwanya, hari nubwo wenda twajya kuva hano nkaguha igisubizo. Dada, I love you, ayikunda yo ndagapfira kumushaki. Ndagaswi. Abasheri banjye bose ndabihamye, uwanjye wa original nguyu. Nyaboneka inzoga z'inkorano mwaziretse, ngahitwa igikwangari, ngahitwa tunuri, yewe muntu umumanura jipo sinzi undongoye, ngahitwa umunyazankende, ngahitwa umutunura jisho n'imishyukwanire mwaziretse. Umuntu utubwe kwiza amashuri 3 abanza, uwo kwandika urabizi, no gusoma urabizi. Nzi no kwandika ibyapa, nzi no kwandika inga numve umuntu uzi kwandika 0. Ndagaswi. Papa, kenshi abantu b'aba papa wallahi ndabubaha, c'est vrai si abantu b'aba papa nta bintu byinshi, nta kavuyo, umuha keya akavuga ati urakoze ishusho, ako utuntu tw'udusoresore njye nta nubwo njya ntuyumvamo. Indaya mba. Ikosa abagore muri gukora muri iyi minsi, ntago muzi guswingaraza abagabo banyu. Muhate swingi, umugabo uramuswingaraza ukamuhata swingi ukamunyongera, umunyongere wikoraho, umwice mu bwonko, uko ni ukumuswingaraza. Muko nihagiriye igihagaragara nuko bagenda bagiye gushaka amafaranga, inzererezi zaza kugukiniraho, ntabwo uri ikibuga cy'umupira, ntihazagira nyina nkaragati za kugukiniraho wa mukobwa we. Nimba adafite ngo afite urukundo, ngo azanye urukundo uzarushyira ku plateau, uzarwambara, uzaruguramo plante. Muko shaka umugabo ufite amafaranga. Kamurenzi imico myiza, imico myiza, buje yayo Mukamurenzi igira hino, nkungura inama bereye ibintu, ujye ukunda abantu Mukamurenzi. Yesu mana reba uyu musozi natereye, mana ndikanyarira naje gusengera umugabo mu izina rya Yesu, mana uba gusenga kwanjye, dore rero umugabo mana ashaka kuba ari muremure, kuba ari inzobe, kuba afite taye ya King James mu izina rya Yesu, kuba avuye kwiga Harvard. Namaganye utugabo turesha n'abanyonzi, namaganye abafundi, namaganye abareshana mbeba y'inzungu, toka abazimu bashya. Kono n'abandi barongo, kono n'abagenda kwa kiche narongo umugabo ndongo fwe. Batiane tiane narongo. Nadeshe ayo kurongo. Krowe na nyine narongo. Nino ni mani muri kino ni kwa kiche narongo kwa. Ninde wagutumye gupima ibiro byanjye? Ninde wagutumye kureba niba nananutse, nabyibushye, niyongere, nagabanyutse, na iryo suzuma ry'imibiri n'ibiro ninde wabidutumye mu Rwanda? Noneho wongera ugabanyuka njya hehe? Ibyo ngabanyije mbishyire kuri wowe? None ariko wongera ubyibuha ngaburira noneho ibyo ndya. Bikunze kumbaho. Donc umuntu ashaka kureba wamureba ngo dore uko kireba. Urumva? Ntamenye ko ndi kumwumva. Ejo bundi nagiye Nyabugogo umutipe umujene ngo ngurebe icyo gihindi ukuntu kireba. None ndamwana ndi kureba nyokose. Ko niyo mugabo mushyashya meya wa Burera, ndahira u Rwanda ku mugaragaro ko nzakora imirimo nshinzwe, ko ntazatekereza Repubulika y'u Rwanda yiwe, ko ntazasiba isoko inama ubukwe ya muntu yapfuye, ko nzarya iby'ubusa, ko nzayobora ntawe umagaze hejuru, ko nzakora akazi ka leta, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ashingiye Imana ibimfashemo. E, R, B, K, T, G, N, V, A. Orabava sonebeke etekini bova rire bova. Umuziki wanjye ni uwanjye mayuti. Niko wavuze. Uri kubyumva neza? Oya, umuziki warakunaniye, Amag The Black, jya uvugisha ukuri. Nimba wumva umuziki warananiye, umva bawushoboye. Mbabada ayogwa midaba.